Aha ni mu murenge wa Jari, ni mu karere ka Gasabo, ni mu kagari k'Agateko, umudugudu ni uwa Rwankuba. Aha maze gufungura ni ahahoze uruganda rwitwa Remi, kuzwi ku mazina Habumugisha Remi, akaba ari na niyo mazina ye. Mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu yaje gutabwa muri yombi n'inzego zishinzwe umutekano zo mu murenge wa Jari, aho yari ari kwengera amaji azwi ku izina rya tayari muri uru rupangu binyuranyije n'amategeko. Uyu yaje guhita atabwa muri yombi ndetse n'abakozi be bagera kuri 4 bose bahise bafatwa. Ibyo yakoraga, yafataga ji akazengeramo hano, akazitwara mu modoka zagenewe gutwara inyama, akazishyira abanyarwanda kugira ngo babe babasha kuzinywa. Ariko urebye nta kirango kigaragaza ko izi ji zujuje ubuziranenge, ikizwi nka S-mark uru ruganda rwari rufite. Aya makuru ashimangirwa n'umuvugizi w'ishami rishinzwe umutekano mu mujyi wa Kigali, CIP Welarisi Gahonzire, adutangariza ko aba bose bageraga uruhare muri ibi bikorwa bamaze gutabwa muri yombi, bari kuri sitasiyo ya Jari, bari gukurikiranwaho iki cyaha. Ni umugabo witwa Habumugisha Remi, akaba yakoraga ji nk'uko bivuga, ji za tayari zitwa tayari, akaba nta byangombwa byo kuzikora yari afite, bivuga ko yazikoraga rwihishwa ndetse akanazipakira mu buryo none bujijishije kugira ngo hatagira umubona. Ikindi ni uko yanakoraga nkeya abasha guhita agurisha, ntabwo yagiraga sitoke ku buryo wahagera ukagira izo usangayo. Izo yakoraga ahitaga azigurisha, nta byangombwa yari afite, ndetse haba izo yo mu bwoko bwa Yonda yagiye kuyagurisha yafashwe, ndetse n'uyu mugabo zikoraga nawe yafashwe. Iperereza ryatangiye kugira ngo amenyekane ko yabikoraga, ko yabigenzaga, ndetse tutabona n'ibindi byaha byose yakoreragamo. Yafatanywe leta y'igihumbi, yafatirwa mu murenge wa Jari mu kagari k'Agateko, mu mudugudu wa Rwakuba. Akaba rero yafashwe mu masaha ashyira mu gitondo cyo ku itariki ya 8. Zikora gate, zishiragamo iki, ndetse zikanapimwa kugira ngo reko nta bintu biri yashyiragamo bishobora kugira ingaruka ku buzima bw'abaturage, ndetse n'ibindi byaha byose bitandukanye yakoreragamo. Akaba rero kuri ubu ngubu bafunze, ndetse n'imodoka nayo yatwaragamo nayo ikaba ifunze n'izi ji. Aha yakomeje agira inama abacuruzi bafite izi ji mu bucuruzi bwabo cyangwa mu bicuruzwa byabo kutazihereza abanyarwanda kuko zitujuje ubuziranenge, dore ko zanakorwaga mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Mu by'ukuri ntabwo twamenya ngo yaramaze kugurisha ibingana iki, nta nubwo twari twamenya aho yabishyize hose, ariko twabwira abaguzi kujya bitonda, cyane cyane mu bintu by'ibinyobwa. Hari byamaze kugaragara ko hari abantu usanga bahimba ibyangombwa, bagahemba biriya birango bashyira ku macupa kugira ngo bajishe abaguzi ko byujuje ubuziranenge, ariko mu by'ukuri hari aho usanga dukunda gufata abantu bamwe na bamwe usanga ibyo byangombwa barabihimbye, cyane cyane nk'ibi byitwa tayari. Twafatanya uyu nguyu, abaturage gutonda ntihagire ubigura kuko ntabwo turamenya ubuziranenge bwabyo. Yakomeje agira inama abashaka gukora bizinesi ko baca mu nzira yemewe n'amategeko kugira ngo birinde kugwa mu bihombo ndetse no gutanga ibintu bitujuje ubuziranenge mu rwego rwo kurengera abanyarwanda baba bagamije guhereza ibi bicuruzwa. Naho yakomeje agira ubutumwa bahereza ndetse anabayobora inzira bakwiye gukoramo ibi bicuruzwa byabo. Icya mbere ni uko iyo ushatse gukora ibinyobwa cyangwa se n'ibiribwa bindi bitandukanye, hari inzego zibishinzwe zegera. Hari ikigo gishinzwe ibiribwa, hari ikigo gishinzwe ubuziranenge, ndetse n'ibindi byangombwa byose ushaka kugira ngo wemererwe gucuruza ibinyobwa cyangwa se n'ibiribwa, cyangwa se ushaka no gushinga uruganda. Hari amategeko n'amabwiriza abigenga. Ushaka kubikora nace muri izo nzira, ariko kwishora mu byaha byo guhimba ibyangombwa, gushinga uruganda rutemewe,
kugaburira abaturage ibintu mu by'ukuri bishobora kubagiraho ingaruka uba ukoze icyaha kandi hari amategeko abihana. Abaturage rero bitonde kwishora mu byaha nk'ibyo ngibyo kuko bihanwa n'amategeko. Bamwe mu baturage batuye muri uyu murenge wa Jari bavuga ko bashimira byimazeyo inzego z'umutekano zo muri uyu murenge wa Jari, cyane cyane polisi ngo kuko imaze igihe ibafasha, yaba ari uguca abanywa ibiyobyabwenge, yaba ari uguca ababicuruza, ndetse n'izi ji z'inkorano zagendaga zigira ingaruka kuri rubanda rwinshi kuba zikomeje gucika muri aka gace. Bavuga ko ari igikorwa bashimira inzego z'umutekano kandi banasaba ko cyakomeza kugira ngo hakomeze kurindwa ibyagira ingaruka ku banyarwanda. Pierre Imana ishimwe, BTN TV i Kigali.